uraya yes kwishuri dene ryanjye ariko aramutse ariko abantu ubu mwabaye uri kunda mutsa uri imana noze ushaki nyishura yego ni kazungu twaducaye natwo nari nabona kazungu we ariko nanjye bandi mideni gijana na 20 nyine gusohora mu nzu byari ariko nzakwishura ndayashaka ngahe tumuntu uri mu giceri cy'ijana na 20 ijana utumizo duba jyavu rangizwa n'iki waranke mwajya muri aba we mercy upon us. uraya yes kwishuri dene ryanjye ariko aramutse ariko abantu ubu mwabaye uri kunda mutsa uri imana noze ushaki nyishura nta mafaranga mfite ku bana baburaye nta mafaranga mfite mbara nzaguheje basi we ndakuramo urugendo twari oya nyine nzaguheje nyishura ajya nangangurimo undimo igihe bana umuntu bose kadagira ko cyafite ariko 50 inde ndanaguca ehute na telefone yanjye dore giye kuzima hano mufite umurongo caginge muyakuremo umwana umuntu biba byaramugoye angahe naruranyine ngangarurira nyine umva imbere abwiki neza ngangarura ko nkuri bijya 20 uri nabugumuse baraza bije bike na comment undi wishime love this Honestly, kaka kaba kibigofero bishaje n'ibikweto bimeze ukuntu kakwishira. Yewe uzise do nane nduguhamagara yanze kumfata. Yanze kugufata ubwo se urumva bishoboka. Namwishiye nari muri 20 namurengerejeho umwishira 200 yo. Nari yakwishira 200. Kumana mugabo umva aryenije nje aramba ahubwo mbabari umperekeje nje kumureba tugenda n'ishuri tugende kurava uzi kuntu yarugiye arukuse umva yararumiritse nuko arimo amafaranga y'umwaka wose nkayibereye mu muntu babarije kumwishyuza n'iyanga umukuramo birashati bishikanya gure n'ibira pataro ubimukura basigane bogisa gusa God have mercy upon us. mvura mwana imvura yaguye ryari usohotse nata Mama yangu game over. Jesus. God have mercy upon us. God have mercy upon us. Kamugufasha kitiru amafaranga yanjye Yeze kwambere
amezi 2 atanu icyo nawe wari ugutekereza ajya muri mangahe amezi 10 ukwezi twavuganye ngo nangahe amezi God have mercy upon us. ureba umva bareza ese igikote byaje bicanisha imbabura iwanjye sana kunyikiza uko nyabaga wana mugore wana gasotora mu nzu rukumva asone ubana nta kumwana nyine sawa gasigara mu byawe Jesus! Jesus!